Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Muri iki gitondo tubyutse dushima Imana izinze ijoro ikazingura amanywa. Mwene data, nyemerera uhereza Imana icyubahiro. Imana yakugiriye neza, Imana yakurinze, Imana yakwimanye, Imana yakubambiye amahema. Nawe muri iki cyumweru wabonye Imana yitamura, wabonye Imana yanga kuseba, wabonye Imana umunsi w'ejo ko yakukoreye ibikomeye, wabonye Imana muri iki cyumweru, muri uku kwezi uri kugenda ubona Imana umunsi ku munsi. Ihereza Imana icyubahiro, yakubambiye amahema, yakwimanye. Imana ishimwe. Navugaga ngo hereza Imana icyubahiro muri iki gitondo. Ndavugana nawe tubana mu mwanya wa niba ture buri gitondo. Hereza Imana izinze ijoro ikazingura amanywa icyubahiro, ongera uyishimire ibyo ikoze. Imana ishimwe. Muri iki gitondo rero ndagusuhuje wowe tubana muri uyu mwanya wa niba ture buri gitondo, wowe uri hano mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, abari hanze y'igihugu cyacu ku migabane itandukanye y'isi, bakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, nshuti zanjye, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Dushimye Imana igira neza, dushimye Imana intwari ku rugamba, dushimiye Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Hereza Imana icyubahiro kandi ubanze Imana aho ugiye muri gahunda zawe zose. Banza Imana ku mitima y'abana b'abantu, ibwira Imana ngo Mana uhambere aho utagera haba Imana. Imana ishimwe cyane. Nyemerera rero muri iki gitondo uzirikane kugira neza kw'Imana yawe, uzirikane imirimo itangaza Imana yakoze. Imana ishimwe. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Ndabakunda cyane, muramfasha mukanshyigikira muri uyu mwanya wo gusenga buri gitondo. Ni ukuri mumbera inkomezi muri uru rugendo. Imana itibagirwa imirimo y'abakiranutsi, Imana itibagirwa imirimo y'abera. Imana ibampera umugisha, Imana iguha umugisha wowe tubana buri gitondo. Imana iguha umugisha wowe ukora komenti ukanezeza, ukambwira uti mushumba tuba turi kumwe mu isaha ya mu gitondo dusenga, ni ukuri uri inkomezi ku buzima bwanjye. Imana rero iguha umugisha. Namwe ababa mu migabane itandukanye, hari abakira ijambo ry'Imana, twebwe ubwo turyakiriye mu gitondo, mwebwe mukaryakira mugiye kuryama, ariko na hamwe komenti zanyu ziramfasha. Imana ibaha umugisha aho muri hose, Imana ibagirire neza. Nyemerera rero tugaruke kuri teme yacu twiyemeje muri iki cyumweru. Twavuze ku kintu cyitwa inzira. Twabonye ko hari inzira ebyiri, hari inzira yo kwera no gukiranuka, hakabaho n'inzira y'abantu banduye imitima yabo. Abo ngabo bafite imitima yanduye ntabwo bazabona Imana rwose. Imana ni iyera kandi ijuru ni rirera, rizagirwamo n'abera. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana rikomeza kukwinginga rikubwira ngo utunganye inzira ucamo, utunganye inzira zawe, kandi nanjye nzitunganye. Ndakubwira nawe nanjye nibwira. Imana ishimwe cyane. Biradukwiriye kwita ku iherezo ryacu kuruta kudamarara mu by'iyi si. Ntago wowe nanjye ikintu gikomeye Imana yakoze, yaduhishe iminsi tuzamara kuri iyi si. Niyo mpamvu rero tugomba kwitwararika uko tugenda, ibyo dukora, gahunda zacu zose, tukavuga ngo inzira zacu zirera. Ese inzira zacu ziboneye Imana? Ijambo ryaratubwiye ngo abanduye imitima, ngabo ngabo ntago bazaca muri iyo nzira yo kwera. Imana itugire neza idusangiye muri iki gitondo. Navugaga ngo inzira yawe, inzira zawe, inzira yanjye, inzira zanjye. Turi mu gihe cyo kongera kwitekerezaho, tukareba imyitwarire yacu, tukareba ibyo tuvuga n'ibyo dukora, hanyuma byaba ngombwa ndetse tukarushaho gukora ibyiza. Hanyuma ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Niwe wenyine ukubashisha muri uru rugendo, niwe wakubashisha gukora ibyo gukiranuka. Imana ishimwe. Nyemerera rero mwa kino gitondo dusome ijambo ry'Imana, igitabo cya Yobu ibice 23 umurongo wa 10, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Handitse ngo ariko izi inzira nyuramo, ariko izi inzira nyuramo, iyo ni Imana. Ariko izi inzira nyuramo, ariko izi inzira nyuramo. Imana ishimwe. Bisobanuke neza ko inzira unyuramo Imana irazizi. Nimba ari inzira nziza, Imana irazizi. Nimba ari inzira mbi, Imana irazizi. Nakubwira ngo ibyo ukora byose Imana irabireba, byaba ibyiza cyangwa ibibi, nta kijya kiyisoba. Imana irebera hose icyarimwe, Imana irirebera, ntabwo ibwirwa. Imana ishimwe. Iyo babivuze neza aravuze ngo ariko izi nzira nyuramo, Imana ishimwe, nimara kungerageza, Imana ihabwa icyubahiro, nzavamo meze nk'izahabu. Imana ishimwe cyane. Ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo, inzira yayo narayikomeje sinateshuka. Imana ishimwe cyane. Aha Yobu ari kuvuga uburyo ki azi neza yuko Imana imukontorora, azi neza yuko Imana imureba, ari wenyine Imana iramureba, ari n'inshuti ze Imana iramureba, ari n'umuryango we Imana yaramubonaga, agifite imikumbi, agifite abana Imana yaramurebaga, imyitwarire ye n'ibikorwa bye Imana yarabirebaga, ntabwo yigeze ibihishwa. Niyo mpamvu yo bavuze ngo ariko izi nzira anyuramo, yashakaga kumenyekanisha yuko Imana yo itamureba nk'uko bene se bari kumushinja ibinyoma, nk'uko bene se bari kuvuga batahari ndetse n'umugore we. Hakana iyo Mana n'ubundi ni wowe nyirabayazana w'ibigeragezo wicayemo. Yo baravuga neza ngo ariko izi nzira anyuramo, Imana ishimwe. Yarazi yuko nta mutima umucira urubanza, nta mutima wanduye imbere y'Imana yari afite Yobu yewe. Niyo mpamvu yavuze ngo ariko izi nzira anyuramo nimara kungerageza, Imana ishimwe. Ariko haleluya, yaravuze ati nimara kungerageza, nimara kungerageza. Ndavugana n'abanyamibabaro, ndavugana nawe ufite ikigeragezo muri iyi minsi, ndavugana nawe byashobeye, ndavugana nawe utarabaye nyirabayazana w'imibabaro urimo, ndavugana nawe muri iki gitondo. Izi nzira unyuramo nimara kukugerageza, nawe nusohoka muri icyo kigeragezo, nusohoka ugihamya, nusohoka ukivuga kugira neza kw'Imana, uzasohoka umeze nk'izahabu. Haleluya. Yo baravuga ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Imana ishimwe, nzavamo meze nk'izahabu. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro, kuko Imana irareba ntiyerekwa. Imana izi inzira uri gucamo, Imana izi ibyo umutima wawe wibwira, Imana izi imigambi yawe n'imikorere n'imitekerereze yawe. Ayo baravuze ngo ariko izi nzira nyuramo. Haleluya. Ntabwo mbizi inzira uri kunyuramo, Imana iri kureba, Imana yitegereza. Yo bavuze neza mwene data muri iki gitondo, icyama Imana ikaba izi inzira unyuramo, nubwo uri kugeragezwa, nubwo uri kubabazwa, ariko Imana ikareba ikitegereza, igasanga ko inzira unyuramo ari izo kwera no gukiranuka, ikareba igasanga inzira unyuramo ari iz'abacunguwe. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Yobu arakomeza aravuga ngo ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo. Imana ishimwe. Icyama ikirenge cyawe kikaba cyarashikamye mu gakiza, icyama ikirenge cyawe ukagishikamya mu gakiza, ugahama ukora ibyo kwera no gukiranuka, ugahama ukora ibyo kwera imbuto z'abihannye. Imana ishimwe cyane. Yobu aravuze ngo izi nzira nyuramo. Icyama nawe uyu munsi ukirata iryo jambo nk'uko Yobu yabivuze, ukumva mu mutima wawe ufite umutima utagucira urubanza. Imana ishimwe. Ngizi nzira nyuramo. Ese reka nkubase, mu bigeragezo byawe ukomeza ugashikamiriza ikirenge cyawe mu nzira, mu ntambwe zayo. Ikirenge cyawe mu mubabaro gikomeza gushikama mu ntambwe z'Imana, gikomeza gushikama, ukomeza inzira z'Imana, ntabwo ujya uteshuka. Nimba muri iyi minsi warateshuka, garukiraho, garuka. Ndakubwiye ngo garuka, ndaguhamagaye, nugarukiraho, nugaruke mu gakiza, niwongere ubyuke. Yesu aracyari ku ngoma, garuka Yesu akubabarire. Imana ishimwe. Ngarika izi nzira nyuramo. Imana ishimwe. Cyangwa Imana ikamenya inzira unyuramo ko mu mutima wawe hatanduye. Imana ishimwe. Cyangwa Imana ikareba igasanga unyura mu nzira zo kwera no gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Imana ibaha umugisha, muhahe muronke, mugendane n'Imana. Shalom, shalom. Ineza yawe.